Mukomere mukomere cyane n'umukunzi wanyu mako nongeye kubaramutsa ndabashimiye abantu mwahoranye nanjye kandi mwabanye nanjye ndi ndamya ko mutari kunanirwa cyangwa se ngo mbe nabamenye amatwi cyane mu byihangane niko urugamba turiho rumeze ntabwo akakanya nje kutanga ikiganiro gisanzwe ariko kandi harimo ikiganiro kuko ndagira ngo mbasomere ubutumwa bwanyu ibyo nise ubutumwa ibitekerezo n'amashimwe yanyu noneho yindi minota iri imbere ndaza kubakorera ikiganiro nsa n'uwise ngo usibye ubworoherane n'ukuri twese twaracumiye nta mwere uturimo ariko harimo baruharwa nyine bagomba gukoresha ukuri kugira ngo tube twababarira harimo abantu b'abagambanyi muri twebwe harimo abantu benshi cyane bafite izindi ntego bagamije atari kubora abanyarwanda ahubwo bicika mu kiza nabivuga gute nahari abitwaza ibyago by'abanyarwanda kugira ngo bo bagere ku nyungu zabo bwite ibyo rero nabyo turi buze kubiganiraho gusa nkaba mbashimiye nkuko ariwo muco niyemeje nkaba mbashimiye kubera ko mukomeza kubana nanjye kandi mugakomeza kuntera imbaraga zo kugira ngo nkore uyu murimo ndababwiza ukuri ko uyu murimo ntabwo woroshye turi ahantu ushobora kuvuga ko ushobora gushwana n'inshuti n'abagenzi ugashwana n'imiryango ariko kubera ko niyo misiyo yatuzanye kuri iyi si ubwo rero ndabashimiye kandi nibutsa abantu ndibutsa abantu bose abantu bari muri Houston Texas nibabyuke bajyane n'abandi ku rugamba ndabwiza ukuri ko nta muhanuzi wabo muri Houston Texas hari ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bashobora kwakora ku bundi buryo bashobora kuba bafite izindi organization barimo ariko ndahamya neza ko abo bantu bahari kandi hari abantu benshi cyane baryamye basinziriye bibereye mu bundi buzima bwabo hari abifite benshi cyane ariko urugamba iyo turuvuga ntabwo barwumva nkaba none ngiye gukangurira abantu bo muri San Antonio abantu bari muri Fort Worth abantu bari Amarillo abantu bari muri Abilene cyane cyane nshimira abantu bo muri Dallas kwa abantu bo muri Dallas bakomeje kunyandikira kandi bampamagara bambwira ati rwose turi kumwe natwe ntitubona paycheck tuzagira icyo duterera kuri uru rugamba ntabwo romba beshya uru rugamba twaratangiye ntabwo tuzaruhagarika nubwo harimo benshi baca intege ati reka abo bantu ntababaho FRN iriho tumaze imyaka ingana iki turi hose tutavuga hari igihe isi yadupfukamyeho nta muntu wadufite wo kuvuga n'abagiye kuvuga bakavuga ibinyoma uvuga ko FRN tariho rero azambaze kugiye wende umuhamya wabyo niba ushaka amakuru uyambaze bana ntimutega amatwi abantu babwira ibyo ngibyo ni byinshi cyane bivugwa icyonzi ko FRN ihari kandi iri mu kazi iri ku kivi reka rero nshimire abantu hari umuvandimwe
ubutumwa bwe ngiye kubusoma ariko reka mere kumashimwe amashimwe ndahera ku muntu bita Canada G Canada G uri yumva twaze duchati ngura ati state yawe ni iye biriye ko nange ari kinaterera ngiza ati state yange rero ni Texas nko mbora mbivuga nk'abandi mu mujyi wa Houston ubwo umve ko ngushimiye cyane kandi ubwo butware wagize rwose umve ko ngushimiye urumudamu ariko wavuze uti ntabwo ari je wasigara ndakwinginze rero ngo umbere umwambasaderi naho ngaho muri Canada kuko ni benshi cyane tuvugana bo muri Canada ariko ntabwo bashoboye kuba bateriyo ntambwe wenda sasha kuba bicisha mu bundi buryo cyangwa mu zindi nzira ariko umve ko ngushimiye umuntu rero ngiye gushimira cyane ni umuntu bita Mutura Mutura twavuganye uri mu Butaliyani cyangwa muri Espagne cyangwa Iburayi ntabwo rwose ntabwo nagira ikindi kintu ndenzaho umve ko rwose nagushimiye cyane nagushimiye cyane kandi umve ko turi kumwe rwose ntugira ikibazo hari undi muvandimwe na unyandikiye message akakanya nawe mvugana nawe reka mbanze ndebe message irinjiye rwose nta minota ingahe ishize tuvuganye kandebe uyu muvandimwe rwose umpa message akakanya aha aragira ati wakoze kunyumva navuze mvugira impunzi z'abanyarwanda zajugunywe na HCR yakagombye kuzirengera kandi tukakiri mu mashyamba tutakiri mu mashyamba ya Kongo nutuvugira muri ONU uzatubwire tukoherereze amakarita yacu ikimenyetso cy'impunzi y'amaboko atubumbatiye murakoze muvandimwe rero uziko tumaze kuvugana ikibazo cy'impunzi yewe nziko neza muvandimwe ari muri Cameroon ikibazo cy'impunzi gye nakivuze kuko nzi neza ibyo HCR ikora nzi neza ibyo ONU ikora ahubwo nuko abanyarwanda bafite imbaraga babandi mbabwira ngo naba docteur biza amateka babandi ba docteur bazi ku bintu byateguwe baricara bagatuza bakajya mu biro ubundi bagasigara batwita abasazi n'abaturage ndumva rero jewe ahubwo ndatabaza ndongeye gutabaza kwereka igitekerezo cy'uyu muvandimwe aragowe arababaye nkuko harundi nawe nababwejo uri mu Bugande nawe arababaye ariko iki kibazo oni nibyawo ni ibifitemo inyungu ntabwo ari kuvuga ngo abanyarwanda ngo nuko twacume ahubwo nuko oni iranga ko tuyishyira hanze kwanga kwayo ko tuyishyira hanze niyo mpamvu tugomba guhaguruka tukavuga ndabwiza ukuri ko iki ni kibazo kibabaje cyane kandi birumvikana yaunde rero ndabaramukije kandi wumve ko ni wowe 58 niko nabikubwiye niryo zina ngomba kukwita uzi impamvu ya 58 akarengane k'impunzi turakabona n'uyu munsi turakabona hose turabizi neza undi muvandimwe rero wanyandikiye ntarasoma ubutumwa ni umuvandimwe bita madamu ndakuramukije rwose naye abizo ndayiguhaye ubutumwa bwawe narwumvise madamu yagize gutya ati mako nibyo koko murakora tariko itonde kuryanisha abanyarwanda ubatera amashyari ati werutse gushimira abantu bafite bitanze urugero rw'umuryango wa Jean Paul ti hari abandi bagiyushima abandi ukabareka ndababwiza ukuri ko umuntu wese wahagurutse muri urugamba niwo gushimirwa ariko bariya ntabwo nahagurutse ngo mbashime ngo mbarate oya si ubyo nari ngambiriye ariko igitekerezo cya madamu kirumvikana undashobora kuvuga ati gese kuki mako atamvuga oya si ko biri ndababwira ngo abantu bahagurutse bakajya kumugaragaro kuri amashene yose ni ntwari haba ku mutware haba ku ikamba haba ku isi n'ijuru haba kuri radiyo inkingi haba kuri ku maradiyo yose tuzi avuga ukuri ariko buriya na Edward Kabagema mumenye ko kwitahuka mumenye ko ikiganiro cy'imibero myiza y'abaturage ngo ni imibereho mibi y'abaturage kiriya kiganiro ndagikurikira nico kiganiro nkurikira mbabwiza ukuri ndacyagikurikira ko cyagaragaje neza ibyaciye rurayi neza niwe bishyize hanze bwa mbere buriya Edward Kabagema ikiganiro cye ntabwo ashobora kugifarisifya cyangwa ngo agendere mu murongo bya bindi badukwepa banga kutubwira iriya mbuga izicwa nandi biki n'ibiki no kiriya kiganiro uriya muntu nawe ibitekerezo bye rwose ndabyubaha pe ndabyubaha muri ekonomi muzabikurikirane ntabwo ugewe njya mu bintu byo kuvangura ngo ubwo rero aditahuka oya hariho ugomba kureba icyiza cy'umuntu ikibice ukakimubwira cyangwa ntugite umwanya ubwo urumva ko n'abantu bose bahagurutse ndabashimira ariko reka ngaruke ku gitekerezo cya madamu aragira ati rwose hoya ati natwe ubuse ugira ngo twebwe nuko twanze ko tuba
Madamu itonde gato hari umunsi wenda se tuzahura tukimara irungu ariko umve ko ntabwo nabikoreye ko ngo bose ba umubyeyi umubyeyi yari itanze ba mediatrice nini bagirwa bamwe ravuga ati bamwe mayire mumbabare rwose abantu nari buza kwibuka mumve ko na abantu bose bahagurutse jewe ndabashimira ndabashimira mako niko nteye ariko ikibazo gihari ni kimwe jewe natanze urugero rw'umuryango wahagurutse kuko hari indi miryango bita bishwanyuka bagasenya ukajya muri iri shyaka jye birapfuye ukajya hagaragara birapfuye ni benshi cyane nanjye ndimo hari ibyo tutumvikana ni benshi cyane ngo zasenyutse ariko rero kuba watanga urugero ntabwo uvuze ko abandi nabibagiwe ariko wumve ko none se reba nka ministre ushinzwe impunzi aravuga ati gende ingaragu dore nuku ni inkotanyi zabingize ndacyari umukobwa ubwo se uribaza ko rekeraho rega dufite ibibazo ingaruka z'intambara turazifite ni nyinshi cyane ariko mwumve ko ntabwo ariko bizahora siko bizahora mu byumve rero kandi mu byukuri imana irahari imana iri mu bwonko bwacu ntabwo ari imana tuzategereza ibitangaza ahubwo tuzapanga neza kugira ibitangaza byayo iduha umurongo muzima ubwo rero muri make madamu umve ko ntabwo nashatse kuryanisha abantu no kubasumbanisha ahubwo ngerageza kureba akantu nakwigiraho urugero akantu ushobora kujyana ku isoko kakaba kagurwa mu bitekerezo umuryango muzima muri rugamba dufite ni uwo ni wa muryango wicarukara ibibazo by'abanyarwanda bagira amahirwe bagashyira hamwe kandi nabwo aho kwa ngo nsubize inyuma muri rugamba agenda kuba ni potel ya mbali jewe nzagenda ukwanje nawe ukomeza umurongo wawe nayo byamubayeho umugore amubwira ati tuki iyo mana yawe wipfire ndabona nta kindi usigaje yo baramubwira ati uri umwe mu bagore b'abapfapfa umugore ashobora kukubuza urugamba umugabo ashobora kukubuza urugamba ariko ntuzumva uriya muntu kubera ko uwo muntu azaba atazi ikimuhatse ndababwiza ukuri rero madamu rero ibitekerezo byawe nkaba rwose wumve ko sinabyakiriye nabi ibyo wavuze niko byumvikana kandi nuko ariko nanjye ngerageje gutanga mu murongo wuko impamvu natanze urugero huriya muryango noneho rero rekanze kubundi butumwa butumwa rwose bw'uyu muvandimwe mfite ubutumwa bw'abantu babiri umwe aragira ati impamvu mba mbabwira ibi bintu nuko ibitekerezo by'abantu bitandukanye burya birubaka aragira ati bonjour mako ndi umukunzi wanyu nubwo rwose ntashyigikiye intambara kubera ko intambara ihitana abaturage b'inzira karengane muvandimwe rero rwose nta ushyigikiye intambara ahubwo ko abaturage bakomeje kurengana ukabumva kutarwanya abica izo nzira karengane aho harimo akantu abajya wango ni kanjwe aho harimo njwe kubera iki duhagurutse nuko abaturage barengana nuko impunzi zirengana nuko abantu benshi cyane barengana ntabwo twakomeza kurebera imbogo iturutse mu ishyamba iri kwica abaturage ngo tuyihorere ngo ngwiramene amaraso n'ubundi amaraso iri kuyamena ibyo ngibyo rwose wumve ko kuri iyo ngingo ho rwose nkweretse position yanjye aho ngaho ntabwo mpari ariko ibitekerezo bya ndabyubaka ndabyubahiriza binzira karengane nk'uko byagenze mu ntambara yashojwe na FPR gusa nkunda ko utarangwaho uburyarya kuko uvugisha ukuri ku mutima wawe njyewe rero ndacyari mu gikonoshwa cy'ubwoba ndabyumva muvandimwe nifuje kuguha ubuhamya wazatangariza ku banyarwanda kuri channel yawe uyu se kandi rwose reka mumbabare gatoya hari hello yeah this is John okay mumbabarire ni umuntu wari umpamagaye ntabwo nzi impamvu ashaka kuvugana na John so yihangane nanjye ndi mu bundi butumwa jyewe mvuga muri prefecture ya Kigali ngari ariko nkaba narize tronc commun ahitwa Inyamasheke mu kigo cyitwa Saint-Esprit icyo kigo kikaba cyarayoborwaga na les frères Josephite mbere y'intambara ubwo rero nahize muri 1998 1992 ikigo ntibindabizi muvandimwe ndahazi ikigo rero cyayoborwaga n'umugabo w'umugome cyane witwaga Bwana Kwere yemwe hari umuntu utazi Bwana Kwere mu bantu bize hariya yari rahirwaga kuko abo bafrere bakiyoboraga bakaba ari nabo banyiri kigo bari bataragaruka muri iyo myaka nahigaga uwo mugabo w'umugome cyane wari directeur wacu witwaga Bwana Kwere yari yarashyizeho prefet de discipline w'umugome nawe birenze ukwemera ibi rwose aya makuru ntabwo ari kubeshya pe
ubwo rero icyo kigo kigwagwaho kigwagamo n'abanyeshuri bavuye impande zose mu gihugu ariko nyine majorite baba hutu bamwe bari bahungutse bavuye muri Congo abo bana rero barakubitwaga inkoni nkizo tubgana baryamishijwe hasi rwose mwumva ko umuvandimwe ntabwo ari kubeshya arabatorotse iki kigo baragita kubera ubugana kwere baryamishijwe hasi inshyi zityaye zo ku matama no mu matwi zikubitwanya umuji zikubitanywa umujinya mu gihe abana babaga bakoze ikosa rito par exemple nk'ugusakuza mu ishuri nibyo bintu byari byaranyobeye kuko nabibonagamo ubugome bw'indengakamere uko byari bimeze rero abana bose babaga mu kigo n'ukuvuga muri interina jewe rero nkuko nari mukuru nari mfite privilege yo kwiga ntaha kuko nari mukuru nari mfite imyaka 28 abo bana benshi bafite 14, 16 iyo privilege yo kwiga ntaha mu kigo nari narayibonye mu manani za menshi ngo singomba kuvugana na profeseri iyo rero bambonaga ninjiye mu kigo ndi kumwe na profeseri director yahitaga anyirukana ubwo iyo nabaga ndi mu kigo munyihangane bavandimwe mfite ibibazo byinshi cyane kuko ntabwo binyoroye muri iyi minsi ikintu cyose ngerageje gukora hari ukundi kuntu bigenda munyihanganire ariko ndagarutse numvaga naringeze ubwo iyo nabaga ndi mu kigo numvaga abana baboroga kubera inkoni bakubitwaga ubwo rero twigaga mu iterabwoba rikomeye cyane kuko hari abanyeshuri bari barashyizweho ngo baneke abandi akaba ari nabo bajyaga kurega abandi bigatuma bakubitwa nifuzaga ko uyu wari directeur witwaga Bwanakweli yari n'umusirikare yazumva ubu butumwa akazicuza ubwo bugome n'iterabwoba yashyiraga kuri abo bana mwihangane twese twarakuze ntabwo ndamya ko abo yagiriye nabo bamaze gukura kandi we ari gusaza niba kiriho abo bana urakoze Marco Joker kuzantangira ubwo butumwa ntuzavuge izina ryanjye naho ndi kuko ndacyari mu gikonoshwa cy'ubwoba ariko amaherezo ndi gushaka uburyo nazagisohokamo bose urakoze muvandimwe hariyo nari nkwiye kuvuga ngo amen ibi ni byo jambo ugomba kuvuga ngo amen niba umuntu avuga ati ngomba gusohoka mu gikonoshwa cy'ubwoba rwose aho nanjye navuga nti amen nari nibagiwe kukubwira ko uwo wari directeur Bwanakweli n'uwo prefet de discipline bari abatutsi simvuze ko abatutsi bose ari abagome ariko abo bari bafite ubugome bw'indengakamere ndakubwiza ukuri ko muvandimwe kuba bari abatutsi ntabwo ucinka amabere ahubwo kiriya gihe cyabaye igihe abantu benshi cyane bashutswe muri inkotanyi zibereka ko umwanzi ari umuntu zigira gute benshi bagwa muri uwo mutego ariko ntabwo nanjye nemeranya n'abavuga ko abatutsi ari abagome sinemera ko umuntu ari umugome ahubwo nemera ko imico y'ubugome umuntu arayigishwa cyangwa akayitozwa cyangwa ikamubamo ibyo ndumva ntabwo rwose ucinka amabere wumve ko ubutumwa bwo rero ndabutanze ntabwo giye navuga ngo no ubutumwa bwose rwose nubwo washaka kuntuka ibitutsi bimeze gute jewe narabwiye ngo bazanyandikire muri chat cyangwa se banyandike kuri telefone ubutumwa bwanyu nzabutambutsa kuko abari ubw'abanyarwanda si ubwanjye noneho rero ubundi butumwa ngiye gusozerezaho n'ubutumwa bw'umuvandimwe ubutumwa bw'umuvandimwe witwa nde ntabwo muvuga wenda kwita intobo cyangwa intoryi urimenya Morning brother Marco urugamba murimo tubari inyuma kandi imana nayo ibidufashemo maze kumva ikiganiro utishije mu kanya kashize mu byukuri uyu muntu ugutabaza ngo umufashe ngo nta kazi afite ndumva ari mu gihugu gifite umutekano nta kandoyi arimo nakure amaboko mu mpuzu ashake ibyo akora utuzi si ubushoferi gusa please natwe tumaze imyaka 30 nta bavandimwe tubona iyo ni imiteto brother Marco uyo muntu ntagutereze abandi bantu ngo bashaka ubufasha
ubufasha murimo nubwo kubohora abanyarwanda mukomere imana ibahe ibahezagire mu byo murimo byose sawa rero muvandimwe ndagushimiye cyane ubu niko umva ibintu n'ibitekerezo byawe gye nababwiye ko nta butumwa bushobora kukuncaho ngo nanze kubusoma ngo umuntu yanenze cyangwa yantutse ni muvandimwe hari kubutumwa natanze ejo nabariza umuntu wavuze uburyo afungiye muri ya gereza ya Gihonomu uyu muvandimwe rero nawe agize igitekerezo kibatanga murumva ko ntabwo ni igitekerezo cye usibye ko nange nasubije mvuga ku rugamba turimo n'urwa bose gufasha uyu gufasha uya gufasha uriya nagushoka ahubwo ndatabariza abo bantu uwumva afite uwo mutima afite uburyo gye nta bushobozi mfite mako gye mfite uyu munwa wanje mfite n'ibitekerezo byanjye nta bushobozi mfite ariko mfite n'uwundi mutima kuba natabariza uyu muntu yewe muntu umva ko gufasha uyu muntu bikureba rwose ihangane dufite amadini se ngese ya madini mushingira muri Amerika ibyo tuvuga ntabwo mwa mubyumva abo bantu mubafashe mwe babanyamadini mwavuze ko twe turi abapagani turi biki mwebwe abanyamadini ubutumwa mubwumve mufashe uriya muntu ngo idini nziza ni irengera imfubyi n'abapfakazi hanyuma rero muri make ndagira ngo tu ndekira hangaha ko mfite byinshi cyane byo kuganira ubu n'ubutumwa bwanyu kandi ngomba kujya mbutanga buri munsi uko Imana ibishoboje ikihutirwa rero akakanya nuko narangiriza kuko mfite ikiganiro namaze kubabwira ko ko twese twakosheje twaracumuye usibye kuri n'ubworoherane nibyo bishobora kuba ku Rwanda nta kindi kintu kindi ikindi abanyepolitika bo nibo mbwira nta muntu wemere kuza kwitwaza ngo mwebwe ngo muri babi ngo mwavuye he ngo mwebwe ngo byagenze gutya mwebwe mwafashije aba mwebwe mwageze gutya no twese twaracukitse ariko asasa abo bantu bakuru bari gusaza ntabwo dushaka kuba tuvurugira igihugu uko bakigize bareke twebwe tunagura igihugu ubundi bagisaziremo babayeho neza pana kwitwaza ngo wari iki ngo iwanyu hawo zaraha ngo byagenze gutya kiriya gihugu ko kingana nta munyarwanda urutundi nta urushaho undi umugabane muri make rero ni ubutumwa bwanyu bwa rwinshishikaje nshimira abantu bose bahagurukiye kwitanga no gufasha intarumikwa ndabashimiye mwumve ko nejo nzongera mbashimire kandi nshimira n'ababanjirije iki gikorwa ntabwo nzabibagirwa nshimira cyane umuvandimwe umwe wo muri Houston ejo witanze akavuga ko byagenda kose jewe ndahari kandi simuzo umuntu yumve ko ubutumwa bwe buri mu nzira busohora iyo bugomba kujya murakoze Imana ibazigame batera ubutwari bwo kwirwanaho naho mukanya mu kindi kiganiro